Por cagame, oye. Abi. Mu kintu abanyabugesera dukizeho cyane muri byinshi harimo n'amajwi agororotse. Sibyo? Ndagira ngo rero turushe waho ngaho n'abanyamugi hano badufashe n'amadrapo yacu. Por cagame, oye. Siumva se. Urakoze nyakubahwa chairman umuryango wacu FPR Inkotanyi. Amazina yanjye nitwa Ingabire Butera Jeanne, ariko abenshi bakaba banzi nka Butera Knowless. Ndi umuririmbyi cyangwa se umuhanzi, niwo mwuga wanjye. Nyakubahwa chairman, kubona aho umuntu ahera n'abasoreza avuga ibigwi byanyu, avuga ibyo mwadukoreye nk'abanyarwanda n'abanyarwandakazi, biragoye. Ntaho wahera, ntaho wasoreza. Ariko njye ndibuka nyuma y'uko muhagarika jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 haba ku muryango wa papa n'uwa mama, nasigaranye n'abantu batatu. Hanyuma ariko nta gihe cyaciyemo, babiri nabo baragenda. Muri abo babiri hari harimo na mama wanjye, nsigarana n'umuntu umwe. Noneho uwo muntu umwe nawe yari mutoya, ubundi yari akenewe nawe kuba yabona umuntu umurera, ariko afata inshingano zo kurera akana yari asigaranye ariko njyewe. Tuba mu kazu gato cyane, ubuzima buba ikibazo. Hanyuma akajya ashaka uburyo kitwabaho, abona akazi k'ubwarimu, aragenda ariko akabona ahantu kure cyane, bikajya bituma ansiga mu gitondo nka saa cyenda z'ijoro, ndetse akagaruka bitinze nkasigara muri ka kazu. Ako kazu twakitaga ikibahima, kubera yuko nyine katurutiraga kuba hanze, nkasigara muri ka kazu. Rero nari mfite akadefu, nagiraga ubwoba, natinyaga ijoro, nkavuga semana yanjye no ibintu bizashobokara. Hanyuma nza gushaka tekinike, ndavuga rero ubu bwoba ntabwo buzashoboka, njyewe ntangiye guhangana n'iri joro n'amanywa, nzajya ndara nsakuza, mbyuke nsakuza, ndirimbira hejuru ku buryo niba ari umugizi wa nabi, niba ari umujura, niba se wenda ari igisimba, kuko nari akana gato mvuga n'igisimba cyansanga mu nzu kikananjye, cyangwa se umuntu waba yamenye amakuru akavuga ati uyu mwana w'umukobwa ari mu kazu wenyine nanamuhohotera. Ibyo bintu byose nibyiteranya bikumva rwa rusaku biceho, bivuge biti kano kazu kararinzwe. Ibintu narabikoze, tekinike icamo, nta kintu nabaye. Hanyuma urwo rugendo natangiye amashuri abanza primaire, ndayiga irarangira, ariko mu kurangira tugera koba cyavuga se noneho secondaire umuntu arabigenza gute, ibintu byari ibibazo, turi kubunza imitima tugera gute, dusanga mwaduciriye inzira nyakubahwa chairman. Secondaire narayize irarangira nta giceri mutwishyuriye, ibyo ntabwo byarangiriye aho ngaho. Na université nayo ndayiga irarangira, ariko hagati ubwo ngubwo niho natangiriye n'umwuga w'ubuhanzi n'ibiki n'akantu kagenda kaboneka, akantu ni amafaranga nyakubahwa chairman. Noneho hanyuma ntangira kuvuga rero ibintu biri gucamo, akantu kari kuza fine, ariko nakomeza n'amashuri nta kibazo, nkomeza no mu cyiciro cya gatatu cya kaminuza cyangwa se masters cyagishuri. Nshakije ishuri, ndibona ku ishuri ry'Abanyamerika riri hano mu Rwanda ryitwa Oklahoma Christian University. Njyayo bankubita ibiciro, none ibyo biciro birahambaye biri hejuru. Umuntu umwe arambona avuga se ko mbona uri ahantu gutya, amafaranga ubwo ntaguteye ubwoba. Ndavuga niko bimeze, arambwira ati rero genda ushake kimwe cya kabiri cy'ayo mafaranga, kubera yuko andi yose asigaye gouvernement y'u Rwanda mubereye umuyobozi nyakubahwa chairman barabirangije barayishyuye. Umubyeyi
hanyuma urugendo rurakomeza nyako wa chairman murumva nababwiye akantu karaboneka nari mfite inzozi nyinshi cyane mu nzozi nyinshi zaciyemo n'izitaracamo hari harimo no kubaka inzu kuko naravugaga akakazu nakuriyemo gatoya nkeneye inzu nini ku buryo icyumba nzajya mba naryamyemo atari cyo mbyukiramo urwego rwo kwisanzura hanyuma nangira gushaka rero ahantu nagira Kigali nkabona akantu kakabanza gatoya ntago bishoboka ahantu hose nkabona ntago mishimiye ndakomeza nyako wa chairman fatanyije n'umufasha wanjye Clement turamanuka turenga kiriya kiraro gahanga ehe tubona hariya agasozi hejuru ahantu bita tugera ahantu bita Karumuna ubwo nuko nguko twinjiye Bugesera nuko nguko ninjiye abantu ba Karumuna barahari na Bugesera muri rusange twageze muri uriya musozi yako wacamaye tureba kare akagera wahagaze ari amazi uhita ubona ari urwererane ibintu byo kubasana nyaborongo ntabyo ushobora kubona twese tuvuga naha nta n'ahandi naha twashakaga nitwaza twenyine amakuru nitwayiherana dushaka abagenzi bacu ba Tom Close ba Platini ba abartiste batandukanye ndetse n'inshuti z'imiryango ko twari twarabonye n'imiryango turaza turubaka ariko muri iyo process nyako wa chairman bana banya Kigali nabo ntago baboroshye na bacane bamwe muri bo ntagari bose bagucinege baratangira bavuga se ririya shyamba mugiyemo muhunze iki mugiye mu ishyamba kwiyahuriramo noneho bakatubwira bati rero niba muri abantu bigize abantu bakunda ibidukikije amashyamba mutwemeze mugende mu mashyamba ya za Nyungwe tubabone tubashime tuti mwarakoze cyangwa na Nyungwe niba bana ntoya mwambuke muri bya bihugu by'abaturage hirya tubemere nyine nk'abantu bakunda amashyamba umuntu rero w'inshuti yawe ukwegereye akizemo ako kantu ntabwo ubura kugira mikikango ariko nyako wa chairman ikintu cyadukomeje tukaguma muri ubu Bugesera ni vision yanyu nuko twizerera muri mwebwe twaravuze tuti twarebye vision mufitiye u Rwanda tureba vision mufitiye buno Bugesera no tukishira tukiganiza tukavuga ariko situvugishije ukuri umusaza agize gutya afata ikibuga agikubise mu Bugesera afashe imihanda nyako wa chairman hano hari abantu baca muri iriya mihanda ya Kahanga baza hani Bugesera bakifotoza bakabeshya ngo bari bari mu Burayi kandi bari bari mu Bugesera ukareba ibyo bintu byose kavuga ati ndaguma hano byanze bikunze turahaguma bigenda neza turatura turatekana ariko noneho nyako wa chairman ikintu mwadukoreye nk'abantu babajene turavuga ngo mwakoroza umuti mwadukoreye umuti mu buryo butabaho tugiye kubona tubona mu buryo butunguranye mwebwe na madam mutubereye abaturanye bibugesera none ibintu mwabishyize ku rundi rwego nyako wa chairman ibintu ba bantu baduhamagaraga batubwira mwagiye mu mashyamba mwagiye mu iki byose wajya kumva kumva umuntu araguhamagaye allo wanshati yakabanza niyo kaba 15 kuri 5 ariko nanjye ngatura mu Bugesera ugati wibuka amagambo yakubwiye ukambwira umva zamuka mu ijuru rya gasogi naho hari ibibanza n'imiturire Bugesera bwararangiye byari hatari yako wa chairman nkuko nabivuze ntangira n'ukuri nago umuntu yabona ukuntu akomeza ikiganiro biragoye rero muraza gucisha amaso muri aba banyabugesera ikintu muri bibone cyambere igikumwe cyabo kiri tayari bameze gutya ariko naba banyakigaye nuko nguko twebwe nk'ibugesera ndabeshye igikumwe cyacu kimeze gute ni gutya nyako wa chairman itariki ya 15 yaratutindiye sinzi umuntu wayishyizeho ni kure bitabo ku buryo mu rwego nyine rwo kuba tayari tuba tumeze kurya kuvuga uti nta wamenya ushobora kuba uri gupita vita aho ngaho ukabona akantu k'agafomu kariho igipfunsi pa ukabura teye uri manukiye
uragiye ukagenda utanasezeye abanyabugesera murabizi ko kokageso gucaho batanasezeye atabari ubwa mbere bagakoze ariko nuko nguko turi tayari nyakuba chairman hari igihe uhura n'abantu yakuba chairman ari giwe uhura n'abantu bakavuga ngo ayo iryo terambere n'iryo Kigali ahandi hose ntari hari nibiki kandi bakuzi gatabwira ariko murabizi ko aho handi hose ari homba kandi babaza ukuri bakabura icyo bavuga za nkwenkwe zabo bakazishyira hirya ukabaho ukuri nyine ukikomereza rero ntago twabona ukuntu tubashimiranye ko baca yamani twatwana twari duto tuba muri twatuzu tudupfubyi tudafite icyerekezo tudafite uwo tubwira tutazi ngo ejo bizacya bimeze gute mwara tureze turakura mwara tureze turakura tubamo abantu bakuru bazima aribo batwibwe kirenze kuri icyo twarashibutse natwe twagize utundi twana twacu ubu ngubu iyo turi kuririmba ntabwo turirimbishwa n'agahinda turirimbishwa n'ibyishimo ni bamwe mu banyarwanda bato bishimye nta stress bafite kubera yuko babona icyizere mu babyeyi babo mwarakoze cyane Nyakuba chairman iyo twebwe barayijoro nitwe turibara nitwe tuzi aho tuva naho tugana iyo dutekereje ku bintu byose mwadukoreye tukaba abantu nkabampagaza ahangaha ndimo kuvuga gutya ntarigeze mbona yuko icyo kizere gishoboka twumva tubafitiye umwenda munini n'umwenda tutabona ikintu twishyura n'umwenda udashobora kuvamo gusa nk'abanyarwanda nk'urubyiruko nk'abajene ikintu twabizezanya ko baca amani nuko turi bato batari gito turi bato batari gito kandi ikindi twabizeza nuko aha nahariho hose muzashingura ibirenge muzizere yuko twahateje intambwe niwe intambwe zacu zishingiye muradufite kuri ubu n'ejo n'igihe kizaza ngana ku musozo nyakuba chairman aka nakantu kanjye ariko ndabizi yuko n'abanyabugesera benshi tugahurijeho rwose pe gahunda nirangira mwaruhutse ibintu bimeze neza tukabibabwiye yuko twebwe turi tayari inkoko niyo ngoma ariko ibintu bigenda neza mwabonye mu mwanya mwaruhutse muzagire gutya mudutungure nyakuba chairman mudutumire nk'abanyabugesera b'abaturanyi hariya mu rwuri rwanyu kabisa sebyo tuze tuze nyakuba chairman dutarame dutaramire ziriya nyambo
twishime you know twinegure mu kinyarwanda niyo habaye ibintu nk'ibi habaho no kwinegura tuze twinegure ubuzima bukomeze neza murakoze cyane hanyuma rero turi kumwe FPR oye murabizi mwese yuko FPR ari umuryango w'abanyarwanda wakira bose udaheza ndetse nibigwi byawo bibonwa na buri wese rero ndagira ngo mumfashe n'amashyi menshi cyane ariko menshi twakire umubyeyi Madame Kabarisa uhagarariye ishyaka rya PL afite byinshi bikomeye yavuga ku muryango wacu amashyi menshi murakoze cyane